imiche chini chini kwa kufanya chini pori kuani nuko watuwa na mpuye tukuebge itukuijeze tukua muhairete ya woni ya nakuifata ahugowe nyumaya ni mezi nabi la tatu arajeja kuri social media atijewe na seze ibibibibi harimo dine kwa wenda sindi maimu nukuwa izo maproni zize mungi chitari chilezi kiume wibili chepule wa magani mwa Amerika ajewe kibaza fite kiumu jangowe ukwara sandole ineka ndavuga piyake kwa sika mungi jangu ibibaza fite iwe primo kwishura mazu kuba bya buri munsi ntabwo mu masezerano dufitanye n'abahanzi bari bo bose ntabwo buzima bwabo bwa buri munsi ari ikibazo cyane ariko nk'umubyeyi wabo cyangwa inshuti zabo n'inshuti cyangwa nk'abantu dukorana dusevingana nagiye mbikora kenshi mfite inyandiko ubwo namugurizaga ibihumbi 100 ngo abashe kwishyura inzu arabisinyira avuga ko azakomeza kugenda byishyura basi ko tugenda dukora sinumva noneho imbaraga z'igihunga cyo kuba amadeni abaye menshi afite inyandiko ya miliyoni 1,800,000 y'ibitaramo yari twamuhaye umwanya turavuga ishyireho ibiciro siko byagenze we ishyireho ibiciro turavuga aya makosa ya nayo urayemera zibanga yemera rwose narazikoze kandi ngiye guhinduka n'ibiki ariko ugomba kubwira ibya bindi ubugome bw'abantu n'ubwesuko bw'abantu icyo waba ugamije kuko uwo ringa mbere namuhaye namubwiye maze gushora indirimbo imwe ebyiri eshatu enye nta ndirimbo ndi bukore cyangwa ngukorere videwo wowe uri kunyangiriza nguhaye warning irimo byibura n'imbabazi ngiye kugusohora audio studio zirahari uzabizi recording nimo uko na recording n'undi wese kugeza igihe wowe uzashyira ubwenge kugiye kukuba amategeko ya kampani so nyuma mu mico kugira ngo wenda akomeze dushyire muri ibyo bihombo araza yemera atwereka ibyo byose yakoze tuma n'urupapuro yemerera ibiciro araba yagiye ashyiraho 90 nkamubaza umuhanzi nka Jay Polly aririmba 90 ukora 90 by'amanyarwanda harawe yashyize 50 nonuba ibyo akari kubwira mu ruhengeri yakurishe akazi ka demen muri fa house yari afishe na demen izwi twabukijwe n'umugabo witwa kapeni sitari Jay Polly afata urugendo ajya mu rugendo ajya gukora mu karere kitwa kasikade nonge nambwira bahawuzi yari kuduha 200,000 mu ruhengero aho wakoreye ntabwo tuyazi ngo mani ngo byambuye 45 ngo kabisa ngo mu mabari rengo urumva ngo twarahangayitse kugurira umuhungu amarira akaza agenda kakatwica kuryama bikanga kurara turwana n'abatwishyuza amadeni harimo amadeni uzonga ngo demeni ifite nk'amadeni nta demeni ngiye kubaza ibitaramo byinshi muri uyu mujyi nakoranye n'abantu benshi yanishyu nta muntu wumva ko ntishyuye ko nta n'umwe muri anandega nta n'umwe ndabona abivuga iyo ushobora no kubuta uzeru ugasanga Jay Polly ni kenshi bagiye bamamagara nkamusanga nta n'umuntu namufashe kaje yishyura hari umugabo w'igikoni ahangaha kuri bafute yakwishaga byibuga byari intambara kugira ngo umuhanzi wanjye asohoke mu nzu abakonsa zavuga ati rero abantu hari buhe intambara umugabo narasohotse abwira ibihumbi mbani ngari 200,000 angereka n'inyandiko ndamubwira rero amusore ntabwo nabiteganyije mfata ibihumbi 60 ejo uzaze ku ofisi twongere tuganire amafaranga nari yamuhaye umugabo araza Jay Polly icyo gihe ndamubwira ati urabona ibi byose biba biba nawe urebe n'amakosa uba ukora wambabariye ubu tugatura iryo joro nabwo mu mutima arakurumisiga paturama ntabwo nzongera gukora ibi n'ibi n'ibi ntabwo bizongera kubaho kabisa reka dukora akazi ntabwo ngo noneho uhindutse wa mugabo noneho ejo azaza yishyure ntasigaye ubwo uri noneho ubuzima bwa bwahindutse umugabo namuhaye gahunda yo ku wa gatatu bigeze muri wikendi uwo munsi hari ku wa gatanu byari gufata ku wa gatanu ku cyumweru abaririmbye ahandi hantu umugabo namuhaye nawe kugira ngo uvane ni na se wabo bayite bafite ibyo bapfana ko byageze aho njya mu muryango wabwo ati warisi twe rwose ni umuntu wagumana nawe niwe wamugiriye ko muzi umugiriye ni se ni umuntu w'umuryango kamena ndamubwi rero nanjye byandeze nanjye ndamubwira mbaba natumiza uri mu mugabo nkomeze mwishyure ubone ibyo ndi gukorera adeni njye nk'uyu muntu akwiriye ko nawe mukoraga kubera ko wumva ko twanakura neza amare neza aranga ati bajirana barabimbwiye ko nta kibazo niyo mpamvu nakwihamagariye cyankaza buri kuko nari nzi ko nubona ikibazo uragerageza bakwiye kugerageza gukemura ikibazo cyose cyaba kikugeze imbere rero aha biragaragara ko naba ari kuguhohotera wowe imba ari yakoze nta kibazo nzakomeza kubikirana mu muryango kuko ibibazo nk'ibyo byagiye kubera
muri kampani kandi biduka zibyara inyungu ukuvuga ngo je pa mu babere bamugwaya kubera ko mu bibazo byinshi dufitanye ni discipline kuba ngo uyo nakoragamo akazi kanje nka CEO ni kesh si muri de mere muzayibona no muri kampani zose ndabyuka nanjye araho nagiye nkora gasanga ushirwa abakozi aranyibukanye abifite uburenganzira si wakagira gutya basi bakwabaye ibyo bibaho bibaho so icyabayeho nuko Aristide yaje muri the main akagerageza no kugira ngo atunganye ikibazo cya discipline ikibazo cya discipline cya mbere yapfaga na Jay Polly kugira ngo amuvuge amagambo nk'ari kumuvuga no kujya asa nk'ari kumuregera abantu discipline ya mbere nuko mu magambo yakomeje kumata amatwi yambwiye ati ntabwo bishoboka ko kampani ishobora kwedestinga mu muntu umuntu akirwa acuruza yica izina rya kampani yica n'izina rye hari aho byageze turavuga ati noneho tubabarire twe dukeeping a plan ugiye gukora ibyo mu 2020 ukora ibyo mu 2030 utwo tubari wirirwamo aho hantu hose wirirwa ariko byibura wowe tumenyeshe nta pasenteji turi bufate ibyo bintu mbabwira ni ukuri mfite na mesaje zabyo mfite n'inyandiko zagiye abisinyira zirari impapuro mazizanye impapuro yagiye abisinyaho nabwira noneho aho bigeze Jay Polly ndagukunda nkunda umuziki wawe nagufashe uko nshaka kugufasha ntabwo nshaka ko noneho bigeze noneho wica na brandi yanjye uri kwica abandi bana barenze bane bakuri inyuma ntabwo the man umuntu azashimishwa no kumva ngo iyo the man akabona ariyo ngo yasibye igitaramo utu twamaga umwanzi wa the man yabuze the man iri kuri afishe iracuramye the man iri kuri afishe eshanu ku munsi ibyo bintu ntimunabyirengagize muri abanyamakuru ni namwe mu byandika n'ibyo dufite ni print out z'ibinyamakuru byanyu Jay Polly twapfuye discipline ye ikomeye mbi cyane y'ubwo buryo ari nacyo ashinja uyu mugabo kuri mugabo akora akazi ke nka manager nta mu manager utagomba gushyira umwanzi ku muntu nimba agomba kumva discipline y'umwanzi icyo umwanzi akeneye na gahunda z'akazi ko zigomba gukora nicyo kintu kinini ko cyewe nasaga nk'uwabiretse n'uwamuretse yakoraga konferi zose ziba zishoboka ntabwo ndi kumubeshya ko yarazisinyiye nyuma y'uko akomeje kugenda asaba imbazi no kumwandikira izo lete za woni niko tugomba kumuhagarika kuri icyo kibazo yageze arabisinyira ndetse asinyira n'amafaranga kugira ku rwego rwo kumwemerera twebwe twavuga ati byibura tugezeti buri konseri wakora twayibarira byibura imba ari muri Kigali kuko n'utubari twese turimba mu tubari turabizi ahubwo umuhanzi wa demeni mukeya urimba mu kabari akabari tukajyamo atari uko ari indi nyungu akenshi baba dufite n'inyungu kujya abacuruze natwe dufite inyungu yo kujya ngo tongere dusakaze wa muziki wacu biduhe kuba none twakore twabona amahirwe ko bari abantu bari mu kabari mu myidagaduro ni nabo uzasanga mu bitaramo binini nibo bazatora umuhanzi nibo bakora views z'umuhanzi ibyo tukabikora tugamije inyungu ebyiri umuhanzi aririmbiye make ariko araserinze eda akenshi n'umuhanzi wa demeni ajya kwimba mu kabari afite n'igihangano gishyashya cyamaze kurenza ukwezi kiri hanze bibiri bujya ntabwo wamutumira ngo umubone bivuze aba yayikoze aho yabyaye arakurinda agakora ikindi gihangano so Jay Polly mu byo twapfuye bya mbere imbarutso ikomeye n'ibintu bibiri ni discipline no kwangiza amahame ya kampani byageze aho tumenyenya naho bya none iyo ayo mafaranga yose ujye uyafata ariko abo bantu baze byibura dufite studio ikora graphic ikora fiche bakora fiche nk'iy'umuhanzi nka Jay Polly apara nk'iy'umuhanzi wagira ngo ukamwereka ruko wagira ngo niko ugitangira umuziki cyangwa se bagutoraguye ahantu Jay Polly twamwingingiraga kujya muri photoshoot nk'abandi bahanzi bose ubwo ukabona fishi ziracuramye ifoto niyo muri 90 ifoto niyo muri 90 turabona aho bigeze brandi ziri gupfa tubabarire amafaranga yose yajyane n'izo kontakiti zikipinge ariko uduhuze uduhuze nabo tubere kuko brandi byibura imera ikindi cya kabiri utubabarire abo wafatiye amafaranga n'abo wafatiye gahunda ugere kuri location yari bigeze ahantu kugira amashuti binanira nkabona saa munani z'ijoro ni mu nzu umugabo nyabugogo ari kumpamagara Jay Polly yitwaye nabwira inshuti kuko ubona bigeze isaha ya performance kandi kumpamagaye ni ukuvuga ngo wari usanzwe uzi ko nkorana na Jay Polly kuki umugugu utamuhamagaye so please kapa icyo tumwishyuza amasezerano arabiteganya ateganya ko mu gihe cyose umuhanzi akoze ibinyuranye n'amategeko hari ingingo nko kuri Jay Polly ivuga iyo ugiye gusinyisha umuntu unakura niyo mpamvu hano ry'amasezerano atandukanye umugiraho ubushakashatsi ukamenya umuntu ni iki yapfuye n'abandi batangiranye
uyu muntu n'icyapfa n'abandi bantu jewe n'ikinanje cyazatuma mbasha gukomezanya nawe harimo muri zo ngingo nk'ebyiri ubwo nizo ndi ubwo cyane kuri Jepoli harimo ingingo yo kwangiza akazi cyane ni ingingo twitayeho cyane kuko inateganya ko Jepoli imba koze igitaramo atamenyesheje kampani cyangwa se ubundi bucuruzi bugeze kuri zina rye agomba kwishyura nuko wabikoze bwa mbere kuko umuntu burya ntabwo yuka umuntu kwikubita umuntu ashobora umuntu ashobora kuba byanamucitse cyangwa yanashutswe iteganya ko icyo gihe akora iperereza akamenyekana imba yishyuwe ibihumbi ijana agomba guhita abyishyura abikubye inshuro eshatu cyari nk'igihano sibyo niko amategeko yabiteganya kugira ngo wereke umuntu ko nyine atagomba gupfa gukora ibintu ashaka bikavuga ko abikora rimwe kabiri yishyura gutyo inshuro ya gatatu kampani ifite uburenganzira bwose busesuye nta biganiro bibayeho nta warning yindi ipfa kuba ifite ibyo bimenyetso byo kumwandikira letter imusezera completely akishyura ibyamutanzweho byose ndetse na 18% y'inyungu yayamutanzweho iyo niyo ngingo iri muri clause ya Jay Polly ku bijyanye na discipline yo gukora ibi bidakorwa ntaranabivaho ibyo ngibyo kugira ngo tubive batajya n'undi yavuga ngo wenda hari ikibeshwa muri iki wagereka izo mpapuro n'ayo maconseri aho yasinye ko yazikoze n'amadena turimo kuri izo konseri n'ayo mafishi Mugihe bagiye kubizana batubwira ko mwishyuza ngahe safra mwishyuza ngahe umbashuti sinzi babagutumye kumenya umubare wa kwishyura hano hano gutumye mu rukiko turi gusobanura igihe imeze urukiko uri kubwira ati gende ishyuza ibindi icyo tukubwira turamwishyuza kumwishyuza turamwishyuza ariko ntabwo twaje gukora monta hano y'amafaranga twishyuza ko ntabwo ari ngombwa ubigire guhanga ntange ndabaza kunyonshira amatsiko kandi si njye ugomba gushira amatsiko ya nomari niyo mpamvu ariko tujye twa common sense kuki umbaza ibiciro ntabwo njye niyo mpamvu turi gusobanurira ibiciro hari ibiciro bigenwa na leta wenda mfite umwanya wo kujya muri RDB nkavuga nti video muri RDB ibarwa gute kandi umbabarire amusore yo risaci irakorwa kuko nko mu masezerano Jay Polly we n'ibiciro by'ibihangano birimo amasezerano ya Safi birimo ibiciro by'ibihangano bishobora kunsaba kujya amategeko ya leta ni ukuvuga ngo ikintu leta uko byagenda kose igira ijanisha ry'agaciro iha ikintu turabyumvisha nawe so ibiciro ntabihari n'amafaranga tubishyuza ntayahari ayo turabishyuza aho bikiriho turabishyuza so ibiciro nabyo nibigera hanze ibyo bishyurwa nangereka izo okay yagiye kuzizana irindi posta rya kabiri zikomeye cyane mbanza no gusaba bamwe no gusaba abanyarwanda cyangwa se n'inshuti zanjye ari zo nabonye yazagiye reaction ati wenda warakaye uvuga how Jay Polly ari umusinzi ngo nimo gusebanya cyangwa ni iki tubigaruzeho nkunda kuvuga ibintu nasubiramo ibintu byumvikane bisho byaterwa n'uburyo bivuzemo ngo waharabitse umuntu cyangwa wagize nini ariko uburyo uvuga ikintu kiri mu masezerano sinzi ba waba ugize nabi ikintu kiri mu masezerano ufitanye n'umuntu nta hantu waba ukosheje nabi impamvu navuze ijambo ubusinzi kandi nkanarivuga ndakaye riri mu ntandaro ya bimwe mu biri kwica umubano wa Jay Polly na Teme n'abantu bamukunze bifuje kumufasha biri mu ntandaro ikomeye cyane ikibazo cy'ubusinzi so impamvu ari ikibazo gikomeye hano hari ingingo wayisomera ni ukuvuga ngo ni ibintu biri mu masezerano ntabwo ari ibintu by'uko ari umujinya cyangwa se ushaka gusebya umuntu nta gahunda dufite yo gusebya umuntu cyangwa kwangiza ikintu cy'umuntu kuko buri muntu afite icyo yateganyirijwe ni ibintu biri mu masezerano twagiranye amasezerano tugeraho tuvuga ati wayisomera biravuga ngo umuhanzi agomba kwirinda ibikorwa byose bishobora guha isura mbi izina rye ry'ubuhanzi muri sosiyete kuko bishobora kuba intandaro yo kwangiza abagabo ariko ubusinzi urugomo n'ibindi bisa nabyo ni ukuvuga ngo murabyiyumviye mu masezerano harimo ibintu bya mbere byica umuhanzi wademenda nk'umuhanzi wese ku isi kutiyubaha gukora ibikorwa by'urugomo ibikorwa by'ubusinzi no kutiyubaha turabizi twese gusina no kutiyubaha kunywa n'isawa ariko gusinda uba wamaze kwitesha icyubahiro
so niyo mpamvu iyo jambo narivuze na ubo narivugiye wenda nibagiye ngo umujinya cyane iki ahubwo nuko numvaga ari ijambo rindi hafi cyane ko ari kimwe mu kintu kintandukanya n'umuntu kintandukanya n'umuntu jepfo twagiye tugirana ibibazo by'ubusinzi bigatuma yica akazi yica n'izina kandi ntabwo ndi bujye kubisobanura kenshi pufu zirahari zirahari byabaye umunsi wa mbere yarabikoze yarasinze ku buryo na bigenzi zayibona nigihe wagiye kubiterura kuri stage ndamutwara ko hari aho bijyanye wowe nyiri umuntu bavuga ngo nyiri umupfu niwe uterura ahanuka njyewe bidewo birebe ibyo wabiteruye kuri stage ukambara repetition ukiyongereraho nizawe kugira ngo ukomeze wubake ikizere nawo wawe nka gapani nka yeyi nayo nyuma y'ubusinzi bwa mbere nayo twajyanye ikibazo muri iwacu muzika raki yarahari bose nziza n'abari barakora imbere yanjye twagize icyo kibazo ubwo umuhanzi Jay Polly yasindaga bikabije cyane nahamagawe na telefoni kubera kuri CEO wa EAP kugeza ku wa muhungu wa bamutamiki ba Prince bandi n'umukobwa wundi nawe Neri abo bantu bose bazambere n'abagabo ko barahamagaye barahamagara umuhungu wawe yasinze ari gutukana ari gukubita abagitariste ibiki no actually na bande yarahamagaye Symphony sinibu kwa aliwe ya lawa magabu ya ngumani kwi munu wawe kivi nari kukula mani kuna wangu wangaje kutunchi ni migozi ya jita so ibyo nibi yuba kuchisha company bika itesha gachiro bika ibuza na kazi kandu kabuza na wangi wana wanete batatu wa kuhimi ni ichi mchiwa chiba anga ni jani ino mambu tuwaji shize umasezi lano akajisinira ya najisinye ino mambu ni kuchibuga kachika ukauchi ya nubu jaje ndeche pole ni vino bibiri nubu sinzi n'ugukora ubucuruzi bwihariye akoresha izina rye n'irya kampani.